ndabizi ko utari mu modoka uri kumwe n'umuvandimwe. Nakifuje iyo mba ndi icupa nkaba hafi y'iminwa yawe. Nanone ndabizi ko utahamagaye ababyeyi ngo ubabwire ko twashwanye, kuko ntabwo washaka kubatenguha. Ese ntabwo washaka kubabwira ko byarangiye ibyacu? Ndabizi ntabwo twakabaye turi kuvuga ku by'urukundo aka kanya, ariko ndi imbere cyane ubwanjye mfite ubwoba wowe ntabwo ufite, kuko wowe uri gukundana n'undi muntu. Nakifuje iyo byose biba byararangiye, ariko nguma kwibesha muri ingeni. Sinabyizera ko nyigukunda. Ubu ndagukumbuye, ndagukumbuye pe, ndagukumbuye, nuko ndagukumbuye pe. Ndatekereza wenda sindi kugerageza ngo nkugarure, ariko uracyandi mu mutima. Biraherera he Katurore? Ntabwo wakundaga amafoto, rero nayabitse mu mutwe wanjye, ndetse uburyo twabinozaga mu gitanda kugira ngo nazabyibagirwa. Ubutumwa bwose narabufashe ndabubika kugira ngo nze niyibutsa ukuntu njye nawe byari byiza. Ariko iri joro sinakabaye ndi kubivugaho. Nari mfite ubwoba ntabwo ufite, kuko wowe uri kumwe n'undi muntu. Wenda ni iby'ahashize, ariko njye ndacyagukunda kandi sinakibesha, sinabyizera. Ese kuki wansize? Ndagukumbuye, njye ndagukumbuye ni ukuri. Ndagukumbuye pe. Ndagerageza kukwibagirwa, ariko ntibinkundira kukwibagirwa. Ndacyagukumbuye. Ni akaririmbo, urukundo ni igitangaza. Nafashe ubutumwa bwose ndabubika, ndetse n'amafoto y'uburyo twabinozaga mu gitanda njye nawe, kugira ngo nazabasha kwibagirwa umubiri wawe. Byose narabibitse uretse amarira. Simbasha gutora agatotsi, kuko ndagukumbuye. Ndagukumbuye pe, kandi cyane. Ndagukumbuye. Ndagerageza kukwibagirwa, ariko byaranze. Byagenze ute Katurore? Biraherera he? Ndakabatuye. Nabitse ubutumwa bwose